warampinduye kandi rwamba ibisobanuro bishya by'ubuzima ko twasese n'ibinzengurutse byose byambereye bishya n'umumaro imbaraga z'urukundo nicyo rwagombaga gukora rukagisohoza nyakuri rwaragikoze abenshi nibo nibabizi rwabisohoje ahubwo rwabisohoje tugomba kubimenya ko rwaduhinduye abana ari icyo ni kimwe kugira ko ari ikintu gikomeye ngo twaduhinduye abana ariko hakenewe ubukure right ubukure bw'abo bana ni ngombwa ko ni hataba uko gukura ntacyo bizaba bigiye gufasha abo bana bazakomeza babimbata mu kimbo cyo kuba abatware b'ibintu byose ndetse handese ko ntaho batandukanira n'imbata kubera ko hari ibintu badashobora kugenera nk'uko byagenda kose bisa naho bikomeza kwifunga byifungura ubwabyo iyo umwana amaze gukura birabimenya bikifungura murongo igice cya kane murongo wa kabiri niho twarebye avuga ngo ahubwo ategekwa n'abamurera n'ibisonga kugeza igihe cyategetswe na now hari ikintu nshaka kwerekana bisa nkaho hanaratwereka ngo ubusanzwe iyo umwana ahawe abamurera ndetse n'ibisonga ngo bimukuze bimwigishe hari igihe ubundi kiba kigomba gufatwa ibyo bintu biri kuba iki gihe ni ngombwa ko abana b'Imana bose bakimenye habaho igihe cyo kurerwa yewe no gutegekwa n'abakorera n'ibisonga kugeza igihe cyategetswe na se na iri jambo cyategetswe na se igihe cyategetswe na se ndaza kubizanamo uburyo bubiri kubera ko hari igihe cyari cyarategetswe ndi busobanure ariko kugeza igihe cyategetswe na se ubusanzwe bisa nkaho ari kutwereka ko hari igihe alright ni ukuvuga ngo ntabwo wahorurerwa uri umwana ntabwo wahorura uruhinja hagomba kubaho igihe aho ibyo kuba umwana birangira hakabaho gukura aho gutwarwa bigahinduka hakabaho gutwara aho kutamenya bisimbuzwa no kumenya aho umuntu bigaragara ko ubukure bukenewe bwahagezweho cyangwa yabugezeho ahubwo ategekwa n'abamurera n'ibisonga kugeza igihe cyategetswe na se iki gihe rero cyategetswe na se kiratangaje ubundi niba ngukurikije ise uko atekereza yaravuze ati ubundi hagati y'iki gihe n'iki gihe wakabaye wafashe amasomo ariko ibyo byari kugutangaza ko twabonye yuko mu Maheburayo avuga ngo uhereye urebye igihe mwigiye mwakabaye muri abigisha b'abandi kubera ko ibyo bifata igihe runaka bikaba bihagije
ko muzamuka mukaba mu myanyanya cyangwa abatware mu myanyanya. Ibyo bintu bitagenze gutyo muba mwishyiriye inzitizi zikomeye cyane, nongere nsubiremo zikomeye cyane, zituma muhabwa gusibira musibira musibira mbega kudindira kugwingira. Ibyo bintu murabizi ko bibaho, kugwingira, kudindira, gutinda, guta umwanya mu bintu byinshi. Mbega ibi bintu igihe none ugasanga cyategetswe na se, hagomba kubaho kugraduatinga, guhabwa impamyabushobozi. Mbega wamaze igihe runaka agomba kwiga, nta muntu uhora yiga mu cyiciro kimwe, umuntu yiga ahubwo mu byiciro bitandukanye. So kwiga byo bihoraho, ariko ntabwo umuntu yahora yiga ibyo yamaze kuminuza, ahubwo azamuka akiga ibindi byisumbuyeho kwa ari byinshi byo kwiga. Niyo mpamvu tutari ku nzego zimwe kugeza igihe cyategetswe na se. So hari igihe cyategetswe na se ashyize mu nyurabwenge cyangwa se mu buryo bugaragara, mu kuvuga ngo iki gihe umuntu yaba yamaze kwiga iki, iki gihe umuntu yaba yamaze kwiga iki, iki gihe umuntu yaba yamaze kwiga iki. So iki gihe cyose umuntu yaba amaze kwiga ibintu bitandukanye akaba ageze ku rugero rushimishije. Iyo rero hatabaye uko kwiga gutyo mu buryo bukwiriye, habaho kudindira, habaho kugwingira, habaho gutinda, habaho guta umwanya, habaho kwicuza, habamo byinshi. Ariko hano urabona ko igihe cyategetswe na se. Nanone uyu mwana ntagakwiye kuvuga ngo urumva ngo njyeba murage wanjye ngo igihe cyanjye kirageze. Tuzi umwana wakundwaga na se ari abavandimwe babiri, bibiri twigisha, bamwe bita umwana w'ikirara. Umwana w'ikirara nubireba uzasanga atarakomeje kuba ikirara, ntiyatangiye ari ikirara, ntiyasoje ari ikirara. So ahubwo hari ibyabayemo hagati aho. N'inkuru ni ukwerekeza kuri se cyane kurusha umwana. Ariko reka dufate urwo rugero. Uwo mwana ngo yagize gutya, arabwira se, aravuga ngo mu murage wanjye nigendere. Ese afite ubukure buhagije? Ese afite ububasha bwo kutaba imbata ngo azahinduke uragira inguruba anarya ibiryo byazo, ibintu bye yarabyaye? Ese azi gukoresha umurage neza cyangwa azawufata ahupfusha ubusa kubera katarakura? Kubera katarakura yasaba umurage we. Urwo ni urugero dufite rw'umuntu wasabye umurage we arawuhabwa, awuhawe, reba icyo wamukoreye umurage. Si uryo bwaryo ni isomo rikubwira ngo ese koko uyu mwana yari akwiye gusaba umurage atarakura ngo aca akenge? Ndetse mu guca akenge yagombaga kumenya ko ibyiza ari ukuguma mu rugo rwa se, kuko ibyo se afite byose ari ibyo. So gusabamo duce ngo agende yigendere, nabyo ni isomo rikomeye ritwereka ngo ese iyo igihe cyategetswe na so cyo gukura, wowe ugeze hagati uravuga uti ariko ngiye ndi kwiyumva ko nakuze rwose bihagije. Si ubuhamya utangiwe n'ibisonga byawo umurimo, si ubuhamya utangiwe n'abakurera bahawe umurimo, si n'igishye data yategetse ugomba kurererwamo, ahubwo ku giti cyawe uri kuvuga ko bigezeho. Ikibaho kibera nka wa mwana rero w'ikiraro. Bya bintu byahawe uwo mwana yarabifashe aragenda arabyangiza bipfusha ubusa, bimuhindukira bibi cyane ku rwego rwawe yarapfuye. Muri make ibyakabaye umurage n'umugisha bihindutse iki? Bihindutse ibibazo, bihindutse nk'umuvumo, bihindutse ibimwica, nyamara kandi ari umurage. Si ibyo bintu wari wabitekerezaho? Tekerezaho umurage uhinduka impamvu yo gupfa k'umuntu. Bivuze iki? Ese umurage niwo kibazo? Reka da, iyo umwana akomeje kuba umwana, akomeje kuba uruhinja, kandi yari akwiye kugira ubukure, agasaba icyitwa umurage we, dore ni kuriya bimugendekera. Iyo adakuze ntabwo amenya icyo kubikoresha, ntiyabikoresheje abikoresha nabi. Riya ni isomo rikomeye, rikomeye cyane. Ukabona rero ko hari igihe
So mbere yo kutakuvuga ngo ariko ibi bintu bizamara igihe kingana iki uri gutaka biriya rero ni kimwe n'uwo mwana yaravuze ngo ngiye nago naguma muri uru rugo gose ngiye ndarambiwe urambiwe iki kubera ko biragaragara ko utari gukura utari kwiga amasomo utari kumvira abakurera kandi utari kukurikiza ibisonga kubera ko wakabaye uhuze uri kwiga ndetse igihe kikagira amasomo nyine ukayasoza ahubwo bakakubwira bati igihe cyo kugusezerera hano kirageze ugeze ku rundi rwego zamuka na kugira ngo twumve ibisonga cyangwa se abakurera cyangwa se igihe cyagenwe na data yewe nubwo bukure wabugezeho bwa kwifungura ibintu bya kwifungura nta cyabaye ahubwo uri kuvuga ngo igihe kimaze kuba kirekire igihe kirekire se ugikoze miki kuretse kucyangiza no kucya no kuki kutagikoresha uko bikwiriye mu byukuri wacyungutse miki cyangwa cyakunguye iki uriya mwana rero yagize gutya ati njyewe ndigende ye mama ibyanjye nigende kare kare urugo sinarubamo okay ngaho gende uba mahoro uriya rero ahagarariye benshi ndetse ubwe ni isomo rituburira hakiri kare ngo mwe gukora aya makosa mutazakora nayo makosa aho mushaka gutekereza ko mwagize kubukure aho gutega amatwi iso icyababwira ahubwo mukaba ari mwe mushaka kumwigisha nimwe mushaka kumwigisha muti data urabona njyewe igihe cyanjye ni iki igihe cyawe ni icyo handitse ngo kugeza igihe ise yategetse ku isazi byose azi ubwenge azi gikwiriye azi bikwiriye azi n'igihe bikwiriye kuba byabera kandi aha ndakwibutsa ko iki gihe kiri kuvugwa hano nabwo ari uvuga ngo urumva ngo ugomba gufata imyaka 10 cyangwa 30 ya bishatse byafata umwaka umwe bishatse byafata amezi 6 bishatse byafata amezi 3 bishatse byafata ukwezi kumwe ahubwo ubukure bwawe bugeze he hano nabwo ari ikibazo cy'imyaka myinshi cyangwa mike hano ikiruta ibindi byose ni urugero ugeze hukura nicyo gikonta nicyo gifite umumaro hano nanari ukuntu abantu batita ku rugero bagezeho bakura ahubwo bakita ku myaka ngo bimaze iyo myaka haziyongeraho ninde ku myaka 80 nibwo Mose yashoboye kuza akura Abisirayeli muri Egiputa ku myaka ya mbere 40 yari muri Egiputa aza no kugerageza gukora uwo murimo wo gucungura gukiza Abisirayeli akoresheje imbaraga biranga yagomba kugenda gatozwa akamenyeshwa ko udakoresha imbaraga za wica abanyegiputa ngo wibwire ko ari bwo buryo ucungura abantu ahubwo agiye kumara indi myaka 40 ngo yige isomo yuko atazaza yishinjije ku mbaraga ze ndetse n'ubuhangange bwe n'ubuhanga bwe n'umwanya yari afite muri Egiputa wenda umwemerera gukora ibintu runaka azaza yishingikirije ku mana yonyine nta n'ikindi yirata uretse mana yonyine urumva icyo kintu agomba kubyiga rero kugira ngo abe umwana ukuze hanyuma ashobore gusohoza umurimo uyagomba gusohoza bivuze ngo iyo myaka 40 yiyongeyeho niyo wize bibiri avuga ngo bavuye bafite imyaka 130 ariko ubuhanuzi bwace muri Aburahamu bwavuga bwahawe Aburahamu bwavuga ko bazamara imyaka 100 so kubijyanye n'imyaka yakwiyongera cyangwa ikagabanuka imyaka igaragara icyo rero si cyo cy'ingenzi cy'ingenzi suriteguye ese uri mature enough ese urakuze bihagije ese igihe kirageze mu myaka igihe muri mu mashusho mu gushaka kuvuga ubukure abantu bashobora gukora ibintu runaka bavuga ariko uyu muntu afite imyaka ibimwemerera yego imyaka irabimwemerera ariko si ubukure bw'imbere muri we bwo burabimwemerera si imyaka ni kimwe n'ubukure ni ikindi igihe cyategetswe na data si cyo rero nacyo cye kukuzinga ngo kukutera ikibazo ngo wibwire ko biri gusaba imyaka ya bisaba ubukure igihe rero kiri gupimirwa mu bukure nago kiri gupimirwa mu minsi bwije bwakeye amazuba aciyeho n'amanywa nijoro shalom shalom n'amagambo mfite yabisobanura neza oh.
Prosta.